Kamanze Ese kuri ngusomera ano gusinzira nk'umuntu magambo. wanyweye urumogi? Ndi kukubwira ngo mu izina rya Yesu, ibyo bintu narabiretse, umva. Urumogi Ndashaka wararuretse? Yego. Narabiretse pe. Nese mbeshya abantu, narabiretse. Wanyweyeho? Nabinyweyeho pe, ariko mfata umwanzuro ku giti cyanjye, nta muntu ungishije inama. Umuntu arahinduka koko. Oya, narabiretse kandi impamvu nabiretse si urayizi? Naravuze se, reba ahantu ngeze, reba ahantu ndakora, ejo n'ejo bundi ndajya kwiteranya na leta, ndi barinda baza kumpigahiga ngo nanyweye ibiki. Ndihagaritse napfa, sindi addicted ku buryo wenda icyo kintu ngihagaritse nshobora Ubu urabiretse. kubura, nshobora kubura nyine ibyo mfite byose. Kubura stamina, ku buryo nyine icyo kintu ninkireka nyine nshobora guta équilibre ngo byananiye, byagoranye. Ibyo bintu mfata umwanzuro n'umutima wanjye, ndabifata, ndabyibuka, mfite video nafashe, ndabifata, nari mbifite mu rugo, ndagenda mbijugunya muri toilette. Urabitwika? Nabijugunya muri toilette, ndaflushinga, ndavuga: "Mana, umbabarire," kuko nari maze igihe njya gusenga sha Sabe, ntakubeshye pe, Imana ikavuga ati: "Hano harimo abantu birirwa babeshya Imana, bakizwa ari uko baje mu rusengero, bagera mu rugo bakongera bakanywa ibyo bitabi, bakanywa izo nzoga." Ibyo bintu barabyigisha, nkazajya Ukumva ari numva wowe. bari nkumva ndavuga rero Sha, wabona Prophet n'impamvu. Ernest yakoze akazi gakomeye cyane. Prophet Noneho Ernest yakoze bakazajya akazi gakomeye banavuga cyane. Bakazajya banavuga ati none ibaze ko ibyo bintu nabinywaga na nyuma yo kubatizwa sha, uri kumva? Uravugisha ukuri? Noneho ni ukuri kw'Imana. Noneho pasiteri Yesu akazajya we. avuga ati: "Impamvu imigisha yawe itakugeraho, impamvu imigisha yawe itaza nk'uko wakabaye ubona imigisha myinshi, ni ukubera yuko hari ibintu ufera Imana, ukabeshya Imana ngo Mana, ngo nakijijwe." Twebwe ntabwo twareba mu mutima, Narahindutse. ariko Imana iyo ushyizeho itabi, Iyo ibikureba. Imana ibikubona. Ijisho ryayo rikora ahantu hose. Iyo uri kunywa inzoga, Imana ibikureba. Fata umwanzuro, ndabifata, mbijugunya muri toilette, njye n'umutima wanjye, nta muntu n'umwe ungiriye inama. Ndavuga: "Ndakarabye, reka nkurikize, niba ndi umukristu koko, reka nkurikize ibyo Imana ishaka, ndeke gufera Imana." Nuko Imana byangendekeye. ishimwe. Ngaho dusomera ayo magambo. Yesaya. Mwigisha, dusomere. Yego, Yesaya 54, ibice 17, biravuga ngo: "Ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira icyo igutwara, kandi ururimi rwose ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda. Ibyo nibyo murage w'abagaragu b'Uwiteka, kandi uko niko gukiranuka kwabo guturuka aho ndi, niko Uwiteka Imana ivuga." Ivuganye nawe.